ipfundo ipfundo aruzingiye ipfundo ipfundo aruzingiye ipfundo aruzingiye ipfundo. Bavandimwe mwumva iki kiganiro aho ruzingiye, tuje kubaganiriza kubiswe interahamwe. Kugeza uyu munsi amateka yemewe, amateka ofisiyeri, ni uko mu Rwanda habaye jenoside yakorewe Abatutsi igakorwa n'umutwe w'interahamwe, ariko nta namwe badusobanurira izo nterahamwe izo arizo, uko zatangiye, uko zari ziteye. Turagira rero ngo ibyo rero bigatuma haba urujijo rwo kudasobanukirwa amateka yacu, kandi ngo iyo umuntu atazi ibyabaye, utazi yaba ntamenye yajya. Nyirabayazana ni kiriya gitabo cya Kambanda. Kambanda wabaye premier ministre mu gihe muri guverinoma y'abatabazi, aherutse gutangaza igitabo cyitwa Interahamwe du FPR RPF Killers. Titre y'icyo gitabo mu gifaransa, Interahamwe du FPR au cœur de la planification du génocide au Rwanda. Mu cyongereza, RPF Killers, the mastermind of genocide in Rwanda. Mu Kinyarwanda, umuntu yabishyize mu Kinyarwanda yavuga interahamwe za FPR mu gutegura no gukora jenoside mu Rwanda. Iki gitabo Kambanda avugamo byinshi, buri wese ashatse yakisomera, ariko ikituzinduye ntabwo ari ukuvuga ibyo yasomye, ahubwo ni ukuvuga uti se ibi bintu uyu mugabo avuga byaba bifite ishingiro, hari izindi ese haba hari ibindi bimenyetso bigaragaza ko wende ibyo avuga harimo ukuri, ibyo avuga hari aho bishingiye, byaba bifite ishingiro. Twebwe tukaba dushaka kuzana izindi za information wenda zitari mu gitabo, ariko zemeza, zishimangira ko mu by'ukuri interahamwe zari za FPR. Twebwe rero ikituzinduye nuko ibyo bimenyetso bihari, tugira ngo tubigeze kubumva ku Banyarwanda. Ubwo nitumara kubigeza ku Banyarwanda, ubwo tuzabiheraho tubivuge no mu Gifaransa cyangwa no mu Cyongereza, bigere no ku banyamahanga. Igitabo cya Kambanda Yohani n'igitabo cya Judy Reberi byaje bisanga article, inyandiko nigeze kwandika, Kagame cerveau du génocide Tutsi dans l'intérieur, Kagame the mastermind of the genocide of interior Tutsi, natangaje kuri internet mu 2007. Ikibazo umuntu yibaza rero ni iki: ese ibyo Kambanda yemeza ko interahamwe zari za FPR aho kubiza MRND byaba bifite ishingiro? Ibyo Kambanda yanditse buri wese yabyisomera. Ikituzinduye ntabwo ari kubisubiramo, ikituzinduye ni ugutangaza ibindi bimenyetso byavuye mu bushakashatsi twakoze byemeza, bishimangira ibyo Kambanda yanditse. Interahamwe zashinzwe zite? Nk'uko tubizi, perezida w'interahamwe yari umusore witwa Kajuga Robert, uzwi nk'umututsi, wabaye perezida w'interahamwe kuva zashingwa kugeza zisenyutse nyuma y'ukwa Karindwi 1994. Kajuga Robert ni umuhungu wa Pasteur Eustache Kajuga, akaba murumuna wa Jean Hus Mugwaneza, uyu mucuruzi ukomeye wari patron wa Solimex, bakagira n'undi mukuru we witwa Wesley Kajuga.
Kajuga amashuri yisumbuye mu Bugande ku ishuri rimwe na Paul Kagame yigagaho, kubera ko umuryango wa Kajuga bari bifashije bahaga Wesley Kajuga amafaranga y'impamba atubutse, agahaho Paul Kagame wari umukene nk'uko benshi babizi. Kuva icyo gihe Wesley na Kajuga kuva icyo gihe Wesley Kajuga na Paul Kagame babaye inshuti kugeza iki gihe. Ibi bivuga ko umuryango wa Kajuga bari baziranye na Kagame mbere y'intambara yatangijwe n'inkotanyi muri 1990. Mu mwaka mu ntangiriro z'imyaka 80, Murefu se wa Janet n'umuryango we batashye mu Rwanda bavuye mu buhungiro i Burundi. Bageze mu Rwanda, mu babakiriye hariho umuryango wa Ngirumpatse Matayo n'umugore we Mukashema Rose. Icyo gihe Ngirumpatse Matayo yari secrétaire général wa MRND, ishyaka rukumbi parti unique rya Perezida Habyarimana Juvenal. Impamvu zatumye umuryango wa Matayo Ngirumpatse wakira umuryango wa Murefu zivugwa kwinshi. Hari abavuga ko ari kaje guhaka wahaye Murefu igishoro cyo gucururiza mu nzu ya Matayo Ngirumpatse wari inshuti ya kaje guhakwa. Abandi bakavuga uko umugore wa Matayo n'umugore wa Murefu bari inshuti. Icyangombwa kandi kiri cyo nuko Matayo na Murefu bafatanyije ubucuruzi mu kabari kitwaga Eden Garden. Janet Nyiramongi yakoraga muri ako kabari. Muri icyo gihe Janet Nyiramongi yabaye i Kigali mbere y'intambara, yaje kuba inshoreke girlfriend wa Jean Hus Mugwaneza, mukuru wa Robert. Ni ukuvuga ko muri icyo gihe Robert Kajuga yari nka muramu wa Janet Nyiramongi. Nyuma Janet Nyiramongi yarasuhutse ajya kuba i Nairobi. Janet yaje gucumbika kwa Specioza Kayihura, umukobwa wa Kayihura Michel, uyu wari warabaye perezida wa Conseil supérieur du pays ku bwa Rudahigwa. Uyu Kayihura Michel yari umugabo ukomeye wifashije kandi wubashywe mu mpunzi z'Abanyarwanda muri Kenya na Uganda. Aha niho Janet Kagame yamenyaniye na Kagame. Janet Nyiramongi yamenyaniye na Kagame, barakundana muri 1989 barashyingirwa. Ibi tumaze kuvuga birerekana ko birumvikana ko ni ukuvuga ko nk'umuryango wa Kajuga Robert, ni ukuvuga ko ari nk'aho umuryango wa Kajuga Robert washingiye umukobwa wabo Nyiramongi Janet. Birumvikana ko Janet yahaye umugabo we Kagame amakuru yose na contact zose Janet yari afite i Kigali, cyane cyane ko Janet yari aziranye n'abantu bakomeye cyane mu nda y'ingoma ya Habyarimana. Ivuga ko Kajuga Robert yari umukozi wa Kagame. Uyu Kajuga Robert wari ufite contact direct na Kagame, niwe waje kuba ku isonga mu bashinzwe interahamwe, mu mutwe w'interahamwe, ndetse n'abagenzi be bamuhitamo kuba perezida w'interahamwe. Ngibyo ibya Kajuga Robert ku ruhande rwa Kagame. Ku ruhande rwa Kagame, ku ruhande rw'inkotanyi. Ku ruhande rwa Habyarimana na MRND byaje kugaragara ko Robert Kajuga na mukuru we Jean Hus nabo bari inshuti magara za Matayo Ngirumpatse. Gihamya y'ubucuti hagati ya Jean Hus na Matayo Ngirumpatse tubisanga mu Buhamya Frederic Mugwaneza Akakiko, umuhungu wa Jean Hus Mugwaneza, yatangarije umushakashatsi wo muri Université Concordia y'i Montreal muri Canada.
ubwo buhamya Frederic Kiko avuga ko ku itariki ya 7 z'ukwa 4 1994 abantu bambaye imyenda ya gisirikare baje iwabo kwa Jean Husi Kajuga maze bica se Jean Husi na nyina Anirora na sekuru Pasteur Eustache Kajuga n'abakozi bo mu rugo. Frederic Kiko niwe warokotse wenyine kubera ko mu kubaryamisha hasi mbere yo kubarasa nyina umubirigikazi Anirora Mugwaneza yaryamye ku mwana we Frederico bituma amasasu atamugeraho atagera kuri Frederic. Abo bantu bambaye imyenda ya gisirikare bamaze kwica abo kwa Jean Husi Mugwaneza barigendera. Aho Frederic akumva kiri muzima nta gikomeye afite, yasabye sekuru wari ugihumeka ngo amuhe nimero ya telefone ya Justine Mugenzi kuko yari yarumvise se avugana na Justine Mugenzi icyo gihe wari minisitiri. Ubwo Justine Mugenzi yatabaje Matayo Ngirumpatse maze Matayo yohereza Gustave Mbonyumutwa, uyu musore tuzi wo muri Jambo ASB, aherekejwe n'umusirikare bajya gushaka Frederic. Nyuma Matayo Ngirumpatse yashyikirije Frederic ababiligi bamutahanye mu Bubiligi. Ibi berekana ubucuti bukomeye hagati y'umuryango wa Jean Husi Mugwaneza n'umuryango wa Matayo Ngirumpatse. Ubu bucuti hagati ya Kajuga Robert na Matayo ubushuti hagati ya Robert Kajuga na Matayo Ngirumpatse nabwo bugaragara mu kiganiro Matayo Ngirumpatse yatanze ari mu buroko muri Mali. Muri icyo kiganiro Matayo yavuze ko mbere y'uko Perezida Habyarimana Yuvenal ajya i Dar es Salaam muri Tanzania ku itariki ya 6 z'ukwa 4 1994 yari yasize atanze amabwiriza ko nagaruka agomba gusanga Kajuga Robert na Mukashema Roza umugore wa Ngirumpatse mu rugwiro, ngo kubera ko Perezida Habyarimana yakekaga ko Robert Kajuga na Roza Mukashema bashakaga kumukorera kudeta. Matayo avuga ko ibi rero birerekana nanone nibyo byerekana ko hagati ya Matayo Ngirumpatse na Robert Kajuga yari afitanye ubucuti bukomeye na Matayo Ngirumpatse. Ubwo murumva ko mbere y'intambara Kajuga Robert yaraziranye na Kagame wari ushinzwe iby'iperereza muri Uganda, ariko ku rundi ruhande akagira aziranye n'abantu bakomeye mu butegetsi bwa Habyarimana. Ubwo kuko byari bimeze mbere y'intambara. Ubwo wenda umuntu yaha ijambo mugenzi wanjye Maniragena Valens akatubwira uko byari bimeze mbere y'intambara mu Rwanda, mbere y'uko tuvuga ibyerekeranye n'ishingwa ry'interahamwe. Ndagira ngo mushimire murebe ko uburyo uvuze iyo historique uko ibyo bintu byatangiye byerekeranye n'interahamwe za MRND, ariko ndagira ngo nk'uko wari ubinsabye ngaruke nk'uko wari ubinsabye mvuge ku uko ibintu byari byifashe mbere. Erega dufite ikibazo cy'uko dukunze kwita intambara biriya byabaye nyuma y'iyicwa rya Perezida Habyarimana, ariko intambara y'inkotanyi, intambara yo gufata ubutegetsi yatewe n'inkotanyi yatangiye mu by'ukuri ku tariki ya 1 z'ukwezi kwa 10. Uko bizwi inkotanyi n'umva ahantu umuntu ashobora kubisanga no mu bitabo, inkotanyi zari zavuze ko zari zizeye ko zizashobora gufata ubutegetsi i Kigali mu kwezi kumwe. Ntabwo ari ukubera wenda yaza ngo zari zizi ko zakwije abantu mu gihugu. Ibyo byagaragariye ku bantu bamwe mbere y'uko inkotanyi zitera bagendaga baba bari nko mu kabare baricaranye n'abandi bantu bakavuga bati nimwubake, abantu bari kubaka. Bazi ko mu Rwanda abantu bose bakunda kubaka
bati nimubake tuzazibamo, niho nk'abantu bagatangazwa n'ibyo bintu. Ariko ikintu cyananije inkotanyi gufata ubutegetsi mu kwezi kwa 10 zo zikunze kuvuga nyine biriya nkunga u Rwanda rwahawe na Mobutu ndetse n'Abafaransa. Ariko mu by'ukuri hari ikintu cyari cyazigoye, nuko nubwo bwose muvoma ryari ishaka rimwe, hari ikintu cyari cyarashobotse mu baturage, amaseri akora ku buryo abantu bari baziranye, abantu babaye nk'abashira hamwe, bari bashize hamwe mu by'ukuri mu kwakira 1990. Ariko inkotanyi zimaze gusubizwa iyo zateye ziturutse, zimaze gutsindwa urugamba rwo mu kwa 10 rwo kwakira 1990, zaragiye zo zitekereza uburyo zigomba kugaruka zifata ubutegetsi. Mu Rwanda ho kubera ko Perezida Habyarimana yaremeye ko amashaka menshi ajaho, habaye ibyo kuzana amashaka menshi kuyemera. Muzi ko mu mwaka wa 1991 amashaka menshi yemewe, ariko muri uko kwemera amashaka menshi inkotanyi zo zayibonyemo iturufu kandi zarabikoresheje. Nuko amashaka amaze kuvuka, habanje mu MRND, MDR, PSD, PR na PDC, ayo mashaka atanu yari yavutse nyuma y'ukwa 691. Amashaka nka MDR na PSD yatangiye yahise agira ibyo bita urubyiruko rw'ishaka. Amashaka urubyiruko rwa MDR rwitwaga Inkuba, urubyiruko rwa PSD rukitwa Abakombozi. Bigitangira ayo mashaka atangiye kwemerwa, niba mubyibuka mwese abanyarwanda benshi bashobora kuba babyibuka, habaye ibintu by'uko hifashishijwe urwo rubyiruko rw'amashaka cyane cyane Inkuba n'Abakombozi, habaye guhiga abantu bari barayobotse ishaka MRND nko muri Gitarama, muri Gikongoro ndetse no muri Butare, yewe no ku Kibara aho byabaye. Bakagenda mu byo bita abantu bari mu Rwanda icyo gihe bazi icyo bise kubohoza. Abo bantu mu by'ukuri basenyewe amazu, bakakurwa mu byabo kubera gusa ko bazamuye ibendera rya MRND ku mazu yabo. Mu by'ukuri iryo jambo ryo kubohoza mu ryibuke, abantu bashobora kuba ngo barabitekerejeho bagasanga ko nyine ariko akundi nk'uko inkotanyi zaje zikaza kuvuga ko ziri kubohora u Rwanda. Abo bantu bo birukanaga abantu bari basanzwe baturanye basangiye, gusa babajije ko ngo bayobotse ishaka MRND. Muri icyo gihe rero ibyo bintu biri kuba, birumvikana ko n'ishaka MRND ubwo hari wenda ibitekerezo by'uko bagira urubyiruko rw'ishaka MRND. Nuko byaje kuza wenda abantu havuka interahamwe, nk'uko wari ubivuze ukuntu interahamwe zavutse, wenda byakwigwa neza. Bizwi ko abantu interahamwe zivuka zagaragaye ziyobowe n'uwo mututsi wavuze Kajuga Robert, ndetse inama wenda yo kugira ngo zivuke uburyo bwose zavutsemo bikaba bibera abantu benshi bari mu buyobozi bwa MRND ihurizo, kuko batagizemo uruhare bamwe bati ziravuka gute, tuzakorana nazo gute, ibintu nk'ibyo. Ariko icy'ingenzi ni uko iyo groupe y'interahamwe imaze kuvuka, nibyo isa nkaho yagize ibyo umuntu yakwita mu Gifaransa canalisation. Donc abasore bumvaga bashaka kuja guhangana nabo Bakombozi n'izo Nkuba za MRND, noneho urwo rubyiruko rwa MRND effectivement rukaza rukagerageza guhangana, ndetse nabo bagakora ibyo kubohoza byabaye reverse, ari mu Ruhengeri cyane no ku Gisenyi. Ariko ibyo ngibyo mu by'ukuri ubirebye a distance ubona ko ibyo bintu byari ibintu byafashaga inkotanyi mu kugira ngo zitere akaduruvayo mu gihugu, kubera ko babasore ba MDR n'aba PSD ndetse n'aba PR, urubyiruko rwa PR rwitwaga Jeunesse Libérale, noneho n'aba MRND bari bahanganye. Byumvikana ko icyo gihe FPR yari kurwana n'abasirikare b'u Rwanda, ariko ifite noneho n'abantu bari kugenda bakora ako kaduruvayo imbere mu gihugu, bigatuma igihugu gisa nkaho ndetse bigora kukiyobora. Ibyo byaje gutuma inkotanyi par exemple ziteye nko mu Ruhengeri ku tariki ya 8/1993 zifashisha abasirikare b'inkotanyi bishe abantu bagendaga bambaye imyenda y'interahamwe. Abantu icyo gihe yake kumva abantu bamuzi ko mu Ruhengeri mu gitero cyo kwa 8 Gashyantare 1993 mu Ruhengeri hishwe abantu benshi, ndetse barimo mu bacamanza. Abo bose bagenda nyine bazize ko
ngo bari bari gukubitwa ko batayobotse y'amashyaka ya MDR na PSD ariko ko batashyigikiye FPR. Ndatinze rero mu magambo nakwibutsa byibuze gusa utuntu tubiri. Muribuka ko aho muri 1994 Gatabazi amaze kwicwa, abakombozi nibo birutse, abitwa abakombozi nibo bafashe Bucyana yavuye Gitarama ageze i Butare, ndetse aho bakaja kumukura aho yihishe bakamwica, ariko bikitirwa bakamwicira i Butare. Mu by'ukuri izo mfu zombi ari urupfu rwa Gatabazi n'urupfu rwa Bucyana ni impfu zagaragazaga zari nko kurepe ibyo bita mu Gifaransa repetition. Donc bari kugerageza, FPR yari yatangiye kugerageza kureba, iri gupima uko byagenda niba abayobozi bakomeye nka Gatabazi wari mu ishyaka PSD wari umuntu ugaragara ufata ibyemezo, cyangwa se umuntu nka Bucyana watekaga ishyaka CD, abo bantu bamaze gupfa ba FPR yari kureba niba haraba ibintu byo kwica bikagera kugira ngo babe babara uko abatutsi bazabagendekera baramutse bishangira Imana. Donc ibyo bita repetition, ubundi kureba niba bashobora kumezura bakabavuga bati byagenda bite, niyapfa hazapfa abantu bangana gutya, bagakora des estimations. N'uburyo ko Abanyamerika bo bari barabaze bati Habyarimana aramutse apfuye hazapfa Abanyarwanda bageze ku 500. Ari nabo umubare bakunze kuduha mbere y'ubese intambara ikirangira inkotanyi zikimara gufata ubutegetsi. Ndatinze rero ikibazo cyo kumenya interahamwe, ubundi twari dukwiye kuvuga les jeunesse, ntabwo ari interahamwe gusa, no mu bakombozi harimo izo nkotanyi zinjiye zigiye justement zigiye gukora ubwo butasi, zigiye gukora uwo mwuga, uwo murimo wo gushegesha inzego z'ubutegetsi zari ziriho kugira ngo u Rwanda rube igihugu gikomeye kuyobora, kandi zabigezeho kugira ngo noneho FPR zaze iri kurwana, ariko abo iri kurwana nabo bataziranye, batazi n'uburyo bwiza bwo kugarura igihugu mu buryo. Ndabashimiye, numva twakomeza ikiganiro, ariko ngegeka ko iyo suje ibyo by'interahamwe nibyo interahamwe uko bisobanuye ko zari ziyobowe mu by'ukuri na FPR de l'extérieur, ariko si interahamwe gusa, na ruriya rubyiruko rw'andi mashyaka narwo rwari rwarinjiwe. Kandi mwibuke ko ibintu bimaze kujira iwandabaga, Habyarimana amaze kwicwa, abari muri MDR benshi biswe interahamwe ko bafatanyije abasore bose, urubyiruko rwose rwari rudashyigikiye ko FPR ifata ubutegetsi ku ngufu, rwagiye hamwe rwitwa izina rimwe kome interahamwe. Bakoze. Ngize icyo mvuga ni uko ndabona hari akantu wibagiwe kandi très important, ni uko andi maparti donc PSD na PL nibo babanje kugira les jeunesses, mouvement de jeunes, ko MRND yo nta mouvement de jeunes yari ifite kugeza interahamwe zishinzwe. Nicyo nakongera. Kandi numva nanjye nayo muzirakoze turi kuvuga bimwe rwose. Donc icyo kintu cy'uko jeunesse, donc FPR yo yari imaze kubona ko bidakunze kwifata ubutegetsi mu gushingo mu 1990, yo yakoze gahunda ishobora kuba yari alonte kuko yarwanye ibyo bita les guerres d'usure, donc intambara ituma uwo mu Rwanda acika intege kubera ko buri gihe aba ari atazahura muturuka isi dusuite. Donc ibyo yakoze, ariko uretse n'iyo guerre d'usure yo yakoze n'iyo plan, ndumva Turutema yabivuze ukuntu binjiye mu Rwanda bakaherezayo des équipes. Donc muri izo équipe rero hari izinjiye justement ziza muri iyo miryango y'abajene, hari n'izinjiye noneho zija gusa, hari n'abinjiye spécifiquement bagiye même mu giturage nko kuja gucreer des cellules de résistance. Keka ko nk'abaturage bo kukibera bamwe bashobora kuba bazi iby'ibisesero ko ukuntu abantu bari bafite n'imbunda n'ahandi. Ubundi Abanyarwanda tugerageje gushakira ukuri nyako ku byabaye iwacu, twageraho tukabona byinshi byakunze kugirwa za mite, kandi mu by'ukuri ari ibintu byari byarabaye planifiye kugira ngo nyine nk'uko bamwe babivuga, kugira ngo FPR ikore
icyo kintu igereka ku butegetsi bwariho aricyo yise jenoside, kuko idafite jenoside ikamisha ntabwo yakomeza kuba ku butegetsi. Kugira ngo ibigireho yafashe abantu bayo baragenda barayikora, noneho ibigereka kuri bwa butegetsi butashoboye gutuma iyo jenoside itaba. Icyo navuga ni uko ubwo tumaze kubona uko byari bimeze mbere y'intambara itangira muri 1990, ubutaha ni uko tuzaza tubaganiriza noneho uko interahamwe nyirizina zashinzwe n'uburyo zakoze, nibidushobokera tubabwire n'uburyo zakoze muri 1994 kugeza zisenyutse, kugeza intambara ya 1994 irangiye. Ubwo bakunzi abakurikiye iki kiganiro tubaye tubashimiye, tubararikiye ikiganiro cy'ubutaha. Nshuti mwari mukurikiye iki kiganiro aho ruzingiye, ndagira ngo mubonye muri make ukuntu urubyiruko rw'amashyaka yo mu Rwanda rwinjiwe na FPR kugira ngo rushobore nyine gukoreshwa kugira ngo mu kunaniza ubutegetsi bwariho, kugira ngo noneho FPR izabone uburyo bwiza bwo kuza kubufata yifashishije intwaro. Ndizera ko ibi turi gukora byo kugira ngo tuganire kuri ibi byabaye neza, kugira ngo tubirebe, wenda turebe habaye amakosa bishobora kugira akamaro abanyarwanda bose, cyane cyane n'ubu ngubu hari abifuza ko impinduka yaba mu gihugu cyacu. Tukaba dukeka ko aka kabuye turi kuzana kugira ngo twubake u Rwanda ruzima rugendera ku kuri. Tuzakomeza no kubikora mu biganiro bitaha. Turabashimiye ko mwadukurikiye. Muhorane Imana. Ipfundo ruzingiye, ipfundo ruzingiye, ipfundo ruzingiye, ipfundo ruzingiye, ipfundo ruzingiye.